Ni inkuru mbi cyane ibabaje cyane ibyabere mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo mu Rwanda. Impanuka y'imodoka ya hoho ikaba yitanye abantu bagera kuri batatu, ikomeretsa abandi bagera kuri babiri ahagana saa saba z'ijoro rishyira kuri 26/24 umudugudu wa Karukoranya ya A akagari ka Kavumu umurenge Busasamana ahitwa Imuganda Mure. Habari impanuka y'ikamyo mu bwoko bwa hoho yahitanye rero abanyerondo bagera kuri babiri na shoferi wari uyitwaye, inakomeretsa Tandiboy wayo n'umunyerondo umwe. Ni ikamyo yaho yavaga mu bice byihuye yerekeza Imuhanga, maze igeze ahitwa Imuganda Mure ita umuhanda igonga igiti cyari cyugamyemo abanyerondo bagera kuri batatu, babiri muri bo bahita bapfa undi arakomereka. Makuru akomeza avuga ko na shoferi wari uyitwaye yahise yitaba Imana mu gihe Umutandiboy bagendanaga we yakomeretse, ubu akaba arwari mu bitaro bya Nyanza. Abageze ahabereye iyi mpanuka yabwiye ikinyamakuru cya kadomo.com ko uyu mushoferi ashobora kuba yari yanyoye ibisindisha kuko ngo yirukaga cyane, kandi ngo na nyuma y'impanuka umubiri we wangiritse cyane aho n'umurambo we byagoranye kukura mu modoka, ibishimangira ubukana bw'iyo mpanuka. Umuvugizi w'ishami rishinzwe umutekano mu muhanda muri polisi y'igihugu CP Emmanuel Kayigi yemereye iki kinyamakuru ibyaye makuru, avuga ko impanuka yatewe n'umuvuduko mwinshi umuyobozi w'ikinyabiziga yagenderagaho. Yagize ati umushoferi yagenderaga ku muvuduko mwinshi ndetse yakoze impanuka amaze kunyura ku bapolisi bacu bari ku muhanda, ati baramuhagarika aranga, hanyuma ageze hirya gato ahita ata umuhanda agonga igiti bituma anagonga abantu batatu bari bacyugamyemo, babiri muri bo bahita bitaba Imana. Zipika yagiye yasabye abatwara ibinyabiziga kwitwararika bakirinda kwirara mu gihe bari mu muhanda, kuko ngo bikekwa ko uwo mushoferi yari yiraye cyane ko atwaye imodoka nijoro. Kugeza ubu rero imirambo y'abanyakwigendera iri mu buruhukiro bw'ibitaro bya Nyanza, mu gihe Tandiboy n'umunyerondo warokotse impanuka nabo ariho barwariye bakomeje kwitabwaho n'abaganga. Bitabye Imana, reka tuvuge ngo Imana ibayirokore idashira, kandi dukomeze n'imiryango yabo abarwaye nabo, kandi tubifurize kugira kurwara ubukira. Hanyuma mu yandi makuru, batubwiye ko u Rwanda rwuzuye ariko ntiruzigera rwuzura, akaba ari Senateri Niyomugabo. Senateri Niyomugabo Cyprien yagaragaje ko u Rwanda rwaranzwe na politiki y'irondabwoko, ivangura n'amacakubiri mu Banyarwanda biheza Abatutsi kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Bagarutseho mu butumwa yatangaje kuri wa kane tariki 25/2024, ubwo abakozi bo mu bigo binyuranye birimo n'icy'ubwishingizi cya Prime Insurance bibukaga ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ni igikorwa cyabereye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi. Senateri Niyomugabo Cyprien yavuze ko abayoboye u Rwanda muri guverinoma za mbere ya Jenoside bari bafite imitekerereze yuje urwango ku bwoko bumwe bw'abantu. Akomoza ku gihe Perezida Habyarimana yigeze kugereranya u Rwanda nk'ikirahure cy'amazi gisendereye ku buryo nubwo washyiraho igitonyanga kimwe amazi yahita ameneka. Ni ubutumwa Habyarimana yatanze ubwo hari impunzi zari mu mahanga zifite ubushake bwo gutahuka ariko zikabwirwa ko u Rwanda rwuzuye nta mwanya zabona. Senateri Niyomugabo Cyprien yabishimangiye ko ibyavuzwe na Habyarimana bitari ukuri, kuko yari politike igambiriye kwima abanyarwanda bamwe uburenganzira bwabo. Agaragaza ko na magingo aya u Rwanda rutazuzura ndetse ko rufite n'ubushake bwo gufasha abandi. Senateri Niyomugabo Cyprien yagize ati uyu munsi twishimira ko hari ubuyobozi bwiza bushyira umuturage ku isonga, ufite icyivugo cyitwa ndi umunyarwanda, ariko nanone itatubuza kwibuka amateka yacu. Iyo politiki nziza y'ubuyobozi bwacu niyubaka ubumwe, ubwiyunge, ubudaheranwa bw'abanyarwanda, ikabaha amahirwe angana bose n'abandi bashaka kuza kuba mu Rwanda. Yavuze ko mu mitekerereze ya FPR Inkotanyi yo gushyira umuturage ku isonga ubu guverinoma y'u Rwanda ni no gushaka ko n'abandi baturage b'isi badafite ubakira u Rwanda rwabakira. Ati muzi iminsi yashize ibiganiro byabaye hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza kugira ngo abahohungiye badafite aho baba baze mu Rwanda, kuko ni rugari. Muzi ko ubu bimaze no kwemezwa ibyangombwa byose, ati byarateguwe mu minsi ya vuba, barabaje u Rwanda ni rugari, nta n'umwe wabuze aho aba. Muri ayo mitekerereze ndetse no kubaha uburenganzira bwa muntu uwo ari wese ukeneye ko rwamutabara, ati rwamutabara ikaba rero ariyo nayo mitekerereze y'ubuyobozi bwacu, ati burangajwe imbere na Perezida Paul Kagame wanaboye ingabo zagatse Jenoside yakorewe Abatutsi
ndetse kandi zikanarema bushya igihugu. Abitabiriye iki gikorwa bagejweho ikiganiro na Kalisa Evariste wabaye mu depute muri Ishinga Amategeko Rwanda Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ari mukuru kuko hari nubwo yigeze gufungwa mu byitso. Yagaragaje ko Jenoside yateguwe n'uruhare rwa leta yari iriho, anagaruka ku bihe bitoroshye Abatutsi banyuragamo mbere yo kwicwa. Yagize ati "Nge ndabizi ndakuze, nibwo bwa mbere imyaka 30 ishize mu Rwanda hari amahoro asesuye. Ibi ati nimubibone ngo mubite mu bikerense kuko nta gikozwe Jenoside yakongera ikaba." Abari aho biganjemo abakiri bato basobanuriwe byimbitse imibereho y'Abanyarwanda kuva mu bihe bya mbere y'ubukoloni, basobanurirwa uko imiyoborere mibi yagiye igira ingaruka mbi ku mibanire y'abaturage, basabwa kuba umusemburo w'impinduka kugira ngo ibyabaye bitazongera kuba ukundi. Mu Rwanda uyu ni umunsi wa nyuma wo gusura umutungo w'umuryango wa nyakwigendera Asinah Paul Rwigara uteganyijwe gutezwa mu cyamunara kuri uyu wa gatanu. Ijwi rya Amerika ryamenye amakuru avuga ko nta muntu urabasha gusura aherereye umutungo uzatezwa mu cyamunara. Ushingiye ku biri mu itangazo ry'umuhesha w'inkiko umunyamategeko Vedaste Habimana rihamagarira ababishoboye kugura kuri make umutungo wo kwa nyakwigendera Asinah Paul Rwigara, rigaragaza ko gusura aho uwo mutungo uherereye byagombaga gutangirana na tariki 22 bikazarangirana n'itariki 25 z'ukwezi kwa kane 2024. Ijwi rya Amerika yamenye amakuru avuga ko nta muntu umwe wigeze asura umutungo aho uherereye mu kagari ka Kiyovu Inyarugenge mu mujyi wa Kigali mu nshuro eshanu. Ijwi rya Amerika yari maze igenda aherereye uyu mutungo ku masaha atandukanye, ntibigeze babona abantu bawusura bashaka kugura mu cyamunara. Agana masaha atazibura iminota mike za mu gitondo, Ijwi rya Amerika yerekeje mu Kiyovu abarizwa umutungo ugomba kugurishwa mu cyamunara. Yabashije kubona umwe mu bakozi bo mu rugo bo kwa nyakwigendera Asinah Paul Rwigara. Ati "Yadutangarije ko ari we ubika imfunguzo zifungura aho abagombye gusura umutungo banyura. Ati "Yaduhamirije ko kuva yamenya amakuru ko uyu mutungo ugiye kugurishwa muri cyamunara nta muntu urabasha kusura." Umukozi wo mu rugo kwa Rwigara wari ufite akajerekani kamata yarakuye mu gipangu agashyiriye abandi bantu mu Kiyovu, ati "Yatubwiye ko mu gitondo cyo kuri wa kane hari abantu batatu barimo Abahinde, ni ukuvuga aho mu gihugu cy'Ubuhinde, babiri n'umunyarwanda baje ahaherereye umutungo. Ati "Yatubwiye ko bamusabye kubakingurira ngo basure ahari umutungo arabangira kuko nta burenganzira yari yahawe n'umuhesha w'inkiko ndetse na banyiri umutungo." Biracyateje urujijo rushingiye ku kumenya niba iyi cyamunara ishobora kuzaba nk'uko bigaragara mu itangazo ry'umuhesha w'inkiko. Ijwi rya Amerika ku murongo wa telefone ngendanwa ryongeye guhamagara mu nyamategeko Vedaste Habimana, igamije rero kumenya niba cyamunara ku mitungo yo kwa Rwigara izaba kuri wa gatanu nk'uko yabitangaje. Ijwi rya Amerika ntiryabashe kandi kubona abo muryango wo kwa Rwigara ngo bamenye uko ibyabo bihagaze. Umunyamategeko ubunganira Gatera Gashabana nawe ati "Ntitwabashije kuvugana nawe, ariko ati twamenye amakuru ko yatanze ikirego gihagarikisha cyamunara mu rukiko rw'ubucuruzi nk'uko biboneka mu itangazo ry'umunyamategeko Habimana.